Tabara umwana do wa muhigi. Yarabibonye avayo. Iyo yakoze ibintu nka biriya, umutima ntagasinzira, ariko arabikora kugira ngo azatabare igihugu. Aziba imbunda Abongereza nibamushyira kuri stock ku kigega. Hey! Nkuko haba ikigega cy'inzoga, haba n'iki n'icy'imbunda. Yaje hano areba amaraso yamenwe na mugenzi we. Bose bakunda igihugu kimwe, ariko bagikoresha strategy zitandukanye. Si buri muntu ukunda igihugu ngo ni uko yirirwa asakuza ngo ngewe nkunda igihugu. Abantu akenshi banavuga ntibakora. Uzi akazi nkorera igihugu? Uzi ubutumwa bwiza nangira muri filime? और बंदूकों के कंसाइनमेंट की delivery. Umva, urabizi baguhisemo. Dore urwandiko ngo niwe ugiye guhagararira stock y'imbunda mu gihugu z'Abongereza, ibintu. आज से 2 दिन में निकलने वाली है। Mu minsi 2 imbunda uzatangira kuzikwirakwiza hirya no hino. Ibi nibyo yahoze arota, nibyo yahoze yifuza. हर हाथ में। Yibutse papa amubwira ati: "Nsezeranya ko imbunda uzazishyikiriza abaturage." Ni ibi yifuzaga kugeraho, ko bamushyira ku kigega cy'imbunda. Nanjye buriya mfite indoto ko hari igihe bazanshyira ku kigega cy'inzoga, brasserie, nkakwereka ukuntu ubundi inyota ntabwo muzi ukuntu bayirwanya igiye kutumara. होगी। अब ये क्या कह रहे हो? Uravuga ibiki? फांसी की जगह क्यों बदलनी है? क्योंकि तभी मैं उसे छुड़वा पाऊंगा। Uriya musore Bhima, ahantu bashaka kumwicira dukwiye kuhimura. बात कहाँ से आ गई? Kubera iki Bhima ushaka ko bamurekura rero, uriya musore bafunze? छुड़वा कर भीम को सौंपना हो। Ndashaka kurekura Mari agasohoka mu gihe bazaba bari kwica Bhima, bose nkabatabarira rimwe. Ufite ubwenge? Arabwira umugabo uri hano, ni oncle we. मुझे जिंदगी में पहली बार सब Nta na rimwe nigeze ahubwo ngira ubwenge bungana nk'uyu munsi, cyangwa mbona ibintu bisobanutse neza. तथा देश के लिए कोई भी या Iki gihe cyose nari niteguye gutanga igitambo icyo ari cyo cyose kugira ngo nzatabare igihugu cyacu. होगा और पकड़वा दिया। Numvaga Bhima nawe ari umwe mu bantu nkwiye gutangamo igitambo bagapfa, gusa uyu munsi nabonye ko कोई आहुति नहीं, वो खुद ज्वालामुखी Bhima ntabwo ari igitambo nari gutamba, ahubwo ni ikirunga cyarutse uyu munsi. जो क्रांति में बंदूकों के जोर पे लाना चाहता था। Nari ndi mu kavuyo mvuga ngo imbunda nizo zatuma igihugu tukibohora, ariko uriya musore yaririmbye indirimbo imwe, abaturage bose पर चलकर barwanira igihugu bahinduka nk'imbunda. को इस मुकाम पर लाकर ऐसे ही जाने दोगे? Ese ibyo wanyuzemo byose ugiye kubitamba kugira ngo ubohoze uriya musore? लेकिन मैं भीम की कुर्बानी हरगिज नहीं दूंगा। Uriya musore Bhima ntabwo ndibuze gutuma apfa kugira ngo ngere ku cyo nifuza. देते हर हाथ में हथ Papa yarambwiye ngo imbunda nzaziha abaturage barwanya Abongereza, पे ने हर एक ariko uriya musore yaririmbye indirimbo, abahinda ahubwo bahinduka imbunda. Ntabwo bari bakeneye imbunda, bahise bahinduka imbunda. Bitekerezeho, uracu. बहुत खतरा है, जान गवा दोगे। Ni bibi cyane, ushobora kubura ubuzima bwawe. खुशी खुशी गवा दूंगा चाचा। Niyo napfa, ndapfa nishimye nimbohoza Bhima. Uriya musore yanyemeje ati: "Njye nifuza ko abaturage nzabaha imbunda bakarwanya Abongereza, ariko uriya musore yaririmbye indirimbo, abahinde abahindura imbunda ubwabo, barwanya Umwongereza ufite imbunda ntazo bafite." Urumva uwo muntu ukaba akurenze. Umwongereza aza hano, dore umusore ahantu ari. I want the best hangman for the job. Ndashaka umuntu uzamanika uno musore. I want Best hangman. drawn out tight Ijosi ry'uyu musore ndashaka kuribona rikebanye and pop amaso agasohoka, turi kumumanika ku mugozi, taps. Ijosi rikigonda. Yes, sir. Yego afande. But I doubt you'll see fear in his Ariko biragoye ko tuzamubona afite ubwoba mu maso ye niyo wamumanika. Uyu niwe ubivuze. Icyo nshaka kuvuga, जो चाबुक की बेरहम मार से भी नहीं डरा। Uyu musore twaramukubise imbere y'abaturage ntiyagira ubwoba. Niyo wamwica ntabwo yagira ubwoba imbere yawe. The obvious was your abject failure. Twaramukubise ntagire ubwoba, ni amakosa yawe. Waratsinzwe, wananiwe kumupfukamisha. मैं कामयाब नहीं हो पाया। Bare kuba naragutengushye afande. मौका दीजिए। Ndagira ngo umande mahirwe amwe. वो यहाँ जिस लड़की को बचाने के लिए Uyu mugabo kugira ngo agire ubwoba, reka tuzamumanike ka kana yaje kubohoza kari kumureba n'Abahinde bareba, nibwo azagira ubwoba. आया की दहशत इसकी आंखों में। Nibwo uzabona ubwoba mu maso ye. Nawe ubundi yo mugiye kumanika mushiki wanjye areba, agira ubwoba, ararakara, ararakara. निकले। learned the ways of the empire yet. Ariko sha, umaze kumenya ubwenge bw'ubwami bwacu sha. Uzi ko ibyo uvuze aribyo mise mbona agize ubwoba. Tuvuze gasheki ke yaje kubohoza. Keep the flag flying. Idarapo ryacu komeza utume riguruka sha, eh? And get Ihagarare. the child here by 5. Ako kana ejo saa 11 kazaba kari hano. फांसी दी तो लोग उसकी मजार बनाकर इबादत करने लग जाएंगे। बाहर ले Uriya musore tumumanike ahantu abantu bareba जाके bizatuma उसकी लाश पानी में बहा देंगे। Uriya mugabo reka nzamumanike ahantu abaturage batareba kugira ngo atazitwa intwari y'igihugu, tumushyingure mu ibanga. Umusore icyo yakoze, yaraje anagufatira imbunda z'Abongereza, atangira kuzivunagura, arazica. Imbunda z'Abongereza atangiye kuzica, z'abasirikare. Wibuke n'usigaye uri ku kigega cy'imbunda. Imbunda hari ibyo yatangiye kuzangizamo, arazangiza n'imbunda ejo abasirikare bazakoresha bagiye kumanika uriya musore. Yatangiye kuzica, aziye abasirikare bazamwesikotinga: "Mujyane zino mbunda sha, ubu uri ku kigega cy'imbunda, muzipakire." Imbunda batwaye zose ntabwo ziri gukora, yazishe. Ari ku kigega. Ibaze banshyize ku kigega cy'iki n'iki, ku kigega cya, ibaze banshyize ku kigega cy'ibanga ry'ubuki, inyota nayihashya. Hari ukuntu boss atayihashya, nayirwaye. Hiccups on this mission. Yes, sir. Indoto zanjye ni ukuzibona ku kigega cy'iki n'iki. Iyo bamushyize ku kigega cy'imbunda, yarebye wa mu oncle we nawe uri mu gisirikare. Baraje bigira abasirikare, bigira abapolisi kugira ngo barwanye Umwongereza bamurimo indani. Ubundi baravuga ati: "Yegereza inshuti yawe, yegereza umwanzi wawe kurushaho, kuko umwanzi buriya umurwanya neza iyo umuzi." Wa mugabo afite urwembe, barwita tatara, ni oncle we wa Raju. Ubwo bamuzanye hano, bagiye kujya kumwicira ahantu. What are you doing? Kora ibiki? Stop it! Ndi kubafasha. Subira inyuma wa kigoryi. Oncle amusubiza inyuma. Yari afite urwembe, ashaka uruhu n'umugabo ngo arebe ko arabanza areba ahantu yicaye, ahita aca inyuma y'imodoka, iza modoka za detainees hano, anaga urwembe. Imodoka ikigenda, urwembe rugwa mu kiganza cy'uyu. Voka y'imbwa imanutse ihiye. Ni Imana inyoherereje urwembe. Voka y'imbwa imanutse ihiye. Arrangements have been made, sir. Ibintu byose twabiteguye, nyakubahwa. Tactical. I appreciate your effort, my boy. Ndagushimira akazi uri gukora, musore wanjye. Kora hano sha. Akora mu kiganza cy'umuyobozi Scott, yigira imbwa, akamupfukamira, akamukingurira, ariko ibyo akora arabizi. Ese uyu muyobozi, umuntu umusuhuje mu ntoki, yararebye abona afite amavuta yo mu mbunda. Uyu musore ufite amavuta y'imbunda ni mu ntoki, abona ukuntu akingurira akana kagakora ku rutugu. Ariko uyu musore mwizere. Dore umusore hano baje kumumanikira. Hey! Urebe filime witonze, bimeze bite? Hey! Urebe filime. Scott afande atangiye kumushidikanyaho. Umusore dore nguyu ari kurebera afande muri rétroviseur. Uyu musore bakoze ikosa bamushyira ku kigega. Uyu ari hano ko bagiye kumumanika, ni indwanyi. Bamwoherereje urwembe, yaraye aca imigozi, yaraye aca imigozi. Ibaze inariciye umugozi, ibintu yagukorera. Fande ariko akomeje kwibaza kuri uyu musore. Fande kurembera, abona igiti kiri imbere. Igiti kirari imbere kimeze nk'icyacitse, nk'icyapfunditse hasi, bakiranduye. Rebe uyahita yongeza umuvuduko, arahunga. Nawe huta umukurikira, fande yamuketse. Huta umukurikire, huta. Yageze hano, hari icyo yaciye, igiti kiramanuka. Yihute cyane fande. Filime, imodoka barayegura. Fande uri hano ni indwanyi, musaza ungana gutya afite amapeti angana kuriya, ni ahantu bayagura. Sasu uriya mwafande ni indwanyi. Isasu ni ku gasobanuyefilms.com. Uyu kugera hano, igiti baramurashe kiramujomba. Uriya Mwongereza ntasanzwe, ubwenge bwari bwije butamenywa na bose. Uramubona ariko, umugabo ujya guhagararira umwami ari uko arenze. Bring me those treacherous scum alive! Munzanira bariya bakaritasi ari bazima. Every last one of you! Bitise mwese, ndabakuraho uruhu. Kana karacitse. Ndagira ngo urebe filime. Sasu, hey! Uyu arabyumva, ni hafi y'aho baje kumuhambira, akomeza guca imigozi do rimwe. Hey! Shyiramo kurasa biranga. Izi mbunda uriya musore bwari yabanje kuzica, imbunda ziranga. Umwana acaho, kamari kari gucika. Kana kitwa Mari barakurikira. Uyu ari gucira amaraso, hari icyamujombye mu mugongo, ntabwo ameze neza. Wibuke nyuma. Nyuma yo kumucira urubanza, twamaze kumenya ko ntari birye katurori byose yabikoraga ku bw'igihugu, kugira ngo bakurikiye umwana. Umugabo vurira mu mavi. Hey! Utabara umwana do wa muhigi, wa muhigi do. Hey, hey! Hasi. Hey! Katurori uyu nta muntu ashaka ku mwana, nta muntu ashaka umwana. Kana kari gucika, kana kari gucika, nta muntu agashakaho, nta muntu ashaka umwana. Hey! Hey, hey! Gahunda ni ukwica gusa, nawe nta gatege, yakomeretse. Kana kari hano, mwana kugera n'ubu yabonye musaza we, musaza we giti kora ku mwana, mwana ni umutware. Hey! Hey, hey! Hano hari icyafashe imbunda hano, imbunda bari ukuntu bayizibye. Uyu arabanza arayifungura neza, arayikanika. Hano ndabarasa musore, shyiramo isasu. Uyu yaje yiruka inyuma y'akana, uyakura y'imbunda. Uyu aramubona, uyu arababona, akurayo imbunda. Musaza wanjye guhindukira, yabonye uriya agira ngo bagiye kurasa akana. Mari, bagiye kukurasa. Kumbura n'ugiye kumutabara, ntabwo ari ugiye kurasa Mari. Kana karinaze, uyarekura isasu, arabatabara. Uyu ntiyabimenya. Hey! Yarabatabaye ariko uriya ntabyo azi ko yabatabaye, ntabyo azi. Zana igisongo, umushuti we ikigoryi wari urashe umwana, kumbe niwe ubatabaye, nta n'akabara gafite ko kuvuga. Ntiwenye wamugambanye urwanira amapeti. Hey! Katurore baciyeho uyu, kumbe baramubabariye, ntabwo bamwishe, gusa arababonye barenga. Icyo batazi, ntabwo bazi ko ari mugenzi wabo. Dore ngo Yes.